Nta n'isoni, ibi bintu byawe wirirwamo uri kugenda ukabisomesha nawe idafite indushyi iki, usibye ko wanteye inda. Baby, reka avuge. Nimba ushaka ko urukundo rwacu rukomeza, mureka avuge. Ugira ute? Data, bimeze bite? Ndetse ntibayagize. None se koko ni mubyara wawe ko ari kukubyina nabi? Okay. Nko kuvanga nugera mu rugo mumpagare, tuganire buri kimwe cyose kandi agikora. None irandaya. Watuje, indaye, indaye, watuje, unyumva n'ibyo hariya, kandi nta kintu umenya kuvuga na gito. Nta ikintu uvuga, ndaguhanya n'iyi nda. Iki? Ndaguhanya n'iyi nda n'ujya ikintu uvuga. Ni byiza, ntabwo nari meze neza, nari nkukumbuye. Okay. Ariko mbona utayizeye, mbona umutungo twishimye. Oya, ndakwizera, kereka niba uzi ko umpindika. Ariko bwibuke mu gitereko. Wambwiye ko iki narabyibagiwe. Nkunda abantu babiri, ngira umutima umwe wonyine. Icyo wa Ya. Niyo mpamvu nanjye nkukunda. Ejo urankunda? Mm. Nkunda wamwemeye ikibasi. Ntamwimikira ntacyo. Yego. Mm. Nta kintu nakwima. Niba cyose wakima. Kereka icyo udashaka. Yego. Mm. Nakundira nanjye sha. Ariko ndamutse nsanga umbeshya? Ubeshya ko nkukunda. Si baby, ibaze nsanze untendeka. Cyo nabikubwira. Ndanicara. Niba gukina mu rukundo ko mbona umva. Nyine baby, nyine urumva, ndanicara nkarota mbona ufite undi mugore. Ah, ba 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 ba. Witiranya n'abandi bawe mukundana ni. Ariko ntabwo wabikora. Abo nabikora, ashobora gukunda nuko si. Yego. Ukunda gukunda cyane. Nanjye urabizi ko nkukunda. Iki? Mm. Ukunda cyane. Ese ushaka iki, ko ndeba uri kunyagwa? Utera ikibazo sha. Kirimo gikomeye. Kubangamira. Oya, ntabwo mbabangamiye, ubwo ari wowe. Ntabwo mbabangamiye. Ndakubangamira mbere cyangwa. Mm. Umeze neza ko sha. Sha, ameze neza cyane, nayo nkukumbuye. Ndabibona. Basomye. Hehe? Hmm? Hehe? Ntagushaka. Ndazi. Kubera. Isoni. Zigisho. Biri budakeye isoni ko muri kundeba. Ibyo ni ukuri noneho ngo ntibaze. Ese ukora zitese n'iziki? Zireba gake. Hmm? Zireba gake. Ubu iyo uri kureba gutya siko ubu. Ukuramo. Nyine iyo uri kureba gutya ubu ngubu bivuze ngo ari kugenda ureba n'abandi bakobwa. Ya, uretse umwana nawe ufite kubata. Ariko cyangwa nkufashe. Wanwara iki? Ntacyo nkwanga. Oya. Waba umbabaje. Umwana ntabwo uzafata ko niyo mbitekereza. Reka mbyizere. Izere. Umukobwa mwiza nkawe nakugereka abana nkajya kwiga muca inyuma sha. Ya baby, ntabwo njya nkwizera. No, kuki utanyizera? Areba ntibarereba. Ushobora utanyizera uzizera nde? Ngaho ndeba neza. Kubona ndeba neza. Nshya irari ryinshi. Ngaho ndeba neza. Yesu, baby, uranyize. Uroro umushimwe kangeraje n'umuntu wanjye. Hanze. Inde wawe se wa mbwa we? Inde wawe ra? Azi ubundi wowe uzahora umbabaza. Uzahora umbabaza igihe cyose. Ntubaze utariko. Uno urahangayikanye n'indayara mu bituza. Mbwa gusa. Ndagusaba gutuza. Uri no kunukira. Ndagusaba gutuza. Barangutse abasensi, urimo urasoma ntare na irandaya. Turi kukureba gusa. Ubu ugiye kuri ari indaya. Murimo si murimo murasomana sindeba. Waca. Nuzwe kuri. Nta n'isoni, ibi bintu byawe wirirwamo uri kugenda ukabisomesha nawe idafite indushyi iki, usibye ko wanteye inda indushyi. Wanyumvishije. Nanjye umva. Wanyumvishije, tuza ngo. Ibiki wumva? Tuza nkubwire. Ibiki? Ngambwira ikintu uzatuma wumva n'igiki. Uje kuri zigira. Ura mu ngofero ko bitazi. Uzi ko Ziri aho ngaho kabwa gusa, ubundi najyaga guterwa inda nawe ndeba. Nibyo wabimenya ko ndimo. None nagusabye senkisa warazimpaye, wampaye itariki yo kubyariraho, ureka da. Nakubwiye iki? Iyi gahunda nakubwiye. Ngaho amezi 100,000 njye kwigura imyenda y'umwana. Ni itegeko se? Ni itegeko nyine. Kandi gutyo aba yaka. Wanteye inda. Kugutera ndetse n'ibambo waba uguteye, abatende bose nuko baza babahagata. Babuzwa n'ikizi? Umwana si uwawe, amaraso si ayawe. Bamubwire ikintu kimwe utazi. Ikihe? Musabye gutuza, tujye dusubire na hariya. Engeye kumara iki? Nayo irandaya irimo. Ibyo ntabwo ari indaya. Kuriya. Utigiye kujya n'ijambo ngira kuvuga, tugenda hari icyo ndakora, nta kintu nemerewe kuvuga, tumusange. Iki? Tumusange hariya, nibyo wamubwira, nta kintu nemerewe kuvuga na gito. Nuko. Uceceke nyine, turavugana we nugera mu rugo. Uba ututse uza nk'iyagatera. Koma. Tugere turabona ko Rwanda wumvishe nko kuvanga. Nugera mu rugo mumpamagare, tuganire buri kimwe cyose kandi agikora. None irandaya. Watuje, indaye indaye, watuje uyumva n'igihe hariya, kandi nta kintu nemerewe kuvuga na gito, nta n'ikintu uvuga. Ndaguhanya n'iyi nda. Iki? Ndaguhanya n'iyi nda n'ibyo ikintu uvuga. Inda yanjye? Ndabikubwiye, n'ibyo ikintu uvuga hariya, tugende uvugana gacyata kumva uragira ikintu uvuga, ndaguhanya n'iyi nda. Ariko se ubundi kambwiye ngo ni famille yiwe, famille ye bari gutongana, buriya ni famille y'ibiki? Ariko ndarumiwe koko ibintu. Mbona uri kureba. Uyu mubyeyi se mufaniye? Ya, ni mubyara wanjye. Umubyara wawe se uzi uvuga nabi kuriya? Ni bimwe nyine by'abadamu bafite, ngira ngo urabizi. Bébé, uri kumbishya iki? Si icyahe cyo nguyu. Data mupfana iki? Ubwo mubwiye ni uko nguko urumva ukuri kwande, aho uko hari ikibazo arambwiye, nashaka ko dutaha tukagira icyo tubikoraho. We nande? Tugataha nawe, gusa ashaka kujya mu rugo, yaraje kunda gutya. Sha bébé, ntabwo ibintu byashoboka. Oya, njye ndashaka kumenya neza kubera icyo mujyanye, nimba ari mubyara wawe, ngewe kumumpereza nka chéri wawe Ibyo nkunda bikubwiye. Niki kubera icyo mwabanje kujya kwiherera? Ese kumbwira mu rusaku icyo yaraje kundeba ni igiki? Bébé, unyise urusaku noneho? Oya, ntabwo ari oya nyine, hari ibintu biba bigomba kuba private, bitagomba kuba ibintu by'abantu bose. Okay. Twagenda. Bébé, nawe kujya aha hari naho kujya aha hari, ndashaka kubanza nanjye nkavugana n'uyu mukobwa. Bagiye mu kabyombi. Reka mbanze mvugane n'uyu mubyeyi. Bébé be, mva nkubwire, chéri wanjye, urabizi ko nkukunda, sibyo? I know. Kandi nanjye urankunda? Ndabizi. Sibyo? Cyane, ndabikunda. Nahise ntabwo unyizera. Ndakwizera. Ngaho reka mbanze mvugane n'uyu mubyeyi. Muraziranye, vuga n'umuntu mutaziranye. Nisi bibi, ntabwo mbwiye ko ari mubyara wawe, ntumbwiye ko ari Ni mubyara wanjye nyine. Nisi kuvugana na mubyara wawe. Ndetse mu kuvuga niki, muraziranye? Nyine ndashaka. Uramumenye, nzabahuza mu buganire. Baby, reka tubanze tuvugane. Ugiye kubwaba. Kandi nta nubwo ari uko babwira umuntu utwite, ntabwo ari uko nese chéri, uri kunyereka kugira ngo uzantere inda, ujye ufata gutyo. Wagiye, ntabwo nakubwiye ibintu, genda ubwira mama wawe ndiba. Umva rata nkubwire, ubu nta nubwo rata tubanze twivuganire. No, calm down. Oya, ntabwo ari kuri abo twaba umuntu utwite, baby, ndeka. Mbese uramuzi? Ndeka, nese njyewe ubwo nuramuka uneye inda n'ukuri uzawufata, ntabwo nabyemera, ntabwo bikunda. Neze kutagenda. Baby, Ngomba kumbwira ibintu baza kubwira papa wawe. Oya baby, nawe ibyo bintu ntabwo mbikunda, ntabwo ari uko bafata umumama utwite. Mbese nimba utamwubaha, ubaha umwana atwite. Ushoje kumbangamira. Oya nyine, ubaha umwana atwite basi. Baby, ndagukunda, ariko ariko ntabwo nanjye ibi bintu nabyihanganira. Ndetse mugize ute? Uri kumufata nabi. Oya shungu, no ibintu. Baby, reka avuge, nimba ushaka ko urukundo rwacu rukomeza, mureka avuge. Ugira ute? Data, bimeze bite? Mbese niba yagize. None se koko ni mubyara wawe ko ari kukubyina nabi? Okay. Mbese mama wawe ntabwo ngwino mwereke, ngwino ubwiye kumwe nakubwiye. Nese waretse kumutwara nabi? Wowe umutwaye neza ntabwo byakunda neza, ugiye kurizwa n'ikirata akubwiye nabi, waretse ibibazo. Noneho ubwo nk'inda yiramutse iviriyemo hano, bavuga ngo iki? Subject. Hagarara hariya. Okay. Wanyumvise neza. Ngo bigeze ndabona namureka Bébé, agahagarara hariya. oya, ntabwo bikunda. None njye uranjyana sintwite, usiga umubyeyi utwite, njye se urahunjyanye? Uyu afite bamwitaye ko yanze kubyumva. Ninde umwitayeho hano? Ufata byo nabumwemeye. Baby, aje hano, aje kureba wowe, baby, kandi ntabwo ujya unyumva. Ese ubu nyine ibiki muri kwikingakingana? Nahise ko watanga ibyo mama ibyo nakubwiye kari kuri murabigenda. Aho se baby, nk'ubu ngubu ndamutse nsanze nk'uyu nguyu ari umugore wateye inda, ntabwo nceceka pe. Oya, ntabwo Nguyu rero nabyibonye ibyo ngibyo. Nese kubera ikiri kumuzinzika? Waretse akavuga, si umuntu mukuru? Aravugana nande? Ninde bavugana? Muraziranye? Iki kuba muziranye ari mubyara wawe bivuze ngo mufate nabi? Ngo muvugane n'ubwo ibintu muvugana bari muvugana. Jacques, ngaho mureke rero, mureke tuvugane nyine. Muvugane ngo iki? Nyine reka tuvugane, hariya ikibazo kiri. Ushobora hariya nyumva kandi ushobora bizi nawe ukunda utuma ndakara nabi, you know? Aha ni akababyara ubwo nyine, ariko ndamutse nsanze hari icyo mpishe, baby, nanjye narakara. Ngo nyumva ntiwongeye kuvuga, sibyo? Niba ntiwongeye kuvuga, uyu navuze ko ari mubyara wanjye. Urabona n'umubyeyi utwite arakuriye, hari ibibazo mwafite mu muryango we. Ariko nawe ikibazo kiri ntabwo uri kuvuga. Wanyumvishe watse. Ndi kukumva, ariko uri kumufata nabi kandi urabizi aratwite. Ese baby, ngewe wampaye umwanya nkamuvugisha? Ashobora kumuvugisha iki? Ese wampaye umwanya? Okay, go ahead, ngo muvugishe. Akazi. Nyirata, umeze ute mubyeyi? Mvugisha nta kibazo. Izi ngizi murebana nabi kandi yambwiye ko ari mubyara wawe. Ubundi ibyo muri kuvuga ni ibyo by'ukuri cyangwa ibyo ndi kubonesha amaso ni ibyo by'ukuri? Ni kubona ibiki? Ni mubyara wawe cyangwa harimo akandi kantu? Kujya mubwira. Eh baby, kabiri kangahe uvuga gutyo? Ubundi warakaye? Uzi ko nari nzi yuko ujya urakara. Ubundi abasore bo muri ino minsi mwabonye, ngaho reba ukuntu wirakaje, uri kumubwira ugatuma n'umwana wo mu nda ahungabana. Watuje, ngaho ugenda hariya nyine tuvugane. Ese ubundi biriya ni ibiki? Ibiki? Bireba biriya ni cyo. Birebe wowe, biruzi njye ntabwo nshaka kubireba. Data, nyibwirira, ameze neza? Ubwishyura n'iki biri kukurya? Baby, njyewe uratuma nshwana nawe. Niwongera kumukora umenye yuko ngiye Muvugishe murangize kurwana. Kuvugana tugende. Tuza duha umwanya rero. Sawa. Ese Mbabazi. Wowe icyo usigaye kabiri kangahe sinjye ungerera amagambo yo kuvuga? Usigaye ungerera amagambo yo kuvuga. None se rata, ko uzi ushaka kurira, se wowe habaye iki? Ibise byagufashe? Ayo. None se hari ikihe kibazo? Rata, mbyize ukuri, sibyo? Njyewe ngiye kubera umwamikazi wawe, sibyo? Base mbwiza ukuri. Wimuvuga. Sibyo. Umufata, wimufata ntukigishe nutamufata. Rata, nyibwire. Cyo ngo uzi uburyo mwese tugende. Ese wakwitoze? Yibwirira rata, kandi ndakumva, sibyo? Nyibwirira, ntareke kukureba nabi, wajya ureka kureba nabi. Nyibwirira rata, ndi kukumva. Agende kuko mutarakumva. Chéri, njyewe nawe turashwanira, Tugende. sibyo? Turashwanira impande y'uyu mubyara wawe. Mbese uri mu biki? Wakwitoza akambwira. Ntabwo ndi mubyara we. Eh, mpfana iki? Yanenye. Ni izina rya Yesu ngwiki, ahubwo rero muranatubura. Yaguteye inda kandi uri mubyara we? Oya, ntabwo ndi mubyara we. Baby, vayo hano, vayo hano, hagarara hano. Ni mu izina ry'Imana do aka karebe hano, ntabwo mwacika. Umusazi mu biki se? Teze mu biki? Ugize umenya kugifata. Umwanya wanjye watakaje, none wowe wateye inda. Wari urimo kumbwira ngo iki mu kanya? Wari uri kumbwira ngo iki? Ugize aho utinya kufata. Eee, gira njye nanagukubita urebye nabi, sibyo? Nanagukubita. Nshaka kunsobanurira buri kimwe cyose, uburyo yagiye gutera inda, umbwire n'igihe wayimutereye n'igihe mumaranye n'umwanya wantakarije, byose ubyishyurire hano. Gira vuba. Kandi wari uri kumbwira amagambo abaze nawe ugire umva nkubwira, winamureba nabi, sibyo? Umva, kata hano mbi utagira ngo njyewe ndi muri babandi watera inda ukabihakana. Mbwira buri kimwe cyose. Chéri wanjye, mbabarira umbwire ko ari puraka muri kunkinira. Baby, ngwino hano, erega ntabwo wagenda. Ibyo bintu uri kwivugisha hano ntabwo bikora, sibyo? Ngo kura. Hagarara hano mbwira. Chéri, ntabwo ibi bintu wabinkora, sibyo? Oya, ntabwo wabinkora. Ngaho mbwira ngo basi nakurekura. Ubwira iki? Mbwira, uyu ni mubyara wawe cyangwa ni umugore wawe? Akubwiye ngo iki? Ambwiye ko wamuteye inda. Njye nakubwiye ngo iki? Wambwiye ko ari mubyara wawe. Uremera ibyandi noneho? Byemera ukuri kwanyu hagati yanyu, kubera ko uriwe n'umubyara atwite. Baby, baby, kubera icyo utajya basi? Ese ko njya ushaka kugenda, ikibazo kiri? Reka nkubwire, sibyo? Yanteye inda. Ntureba aka gakino utangiye kunkina? Umva nkubwire, njyewe nubwo ndi umwafera wabituzere bidakura wamuhera uyu mugabo we, dore ko akiri wantuzeho. Icyo kintu cyawe. Dore uko kireba, ndetse ubwo mubonye ibikoze ukemuye iki se? Ukemuye iki tembe? Ndi kumwanga mere ndikumva nuko ntakigira imbaraga n'ibyo Nushaka byose ushaka. nabitwara. Uri kwiyahura wa mugore we, yihamane byinshi gusa kumenyana n'injiji.